Murakaza neza mu kiganiro Roho Nzima mutegurirwa nanjye Uwamahoro Gerata. Turasoma mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 25, 26 n'umutwe wa 27. Aburahamu ashaka undi mugore witwa Ketura, amubyarira Zimurani, Yokishani, Medani, Madiyani, Ishibaki na Shuru. Yokishani abyara Sheba na Dedani. Bene Dedani rero ni Abashuru, Abaretushi, Abarewu. Bene Madiyani ni Eyifa, Eferi, Hanoki, Abida na Elida. Abo bose babyawe na Ketura. Aburahamu araga Izaki ibyo yari atunze byose, ariko abana b'inshoreke nabo abagabira akiriho, hanyuma abohereza mu gihugu cy'iburasirazuba kure ya Izaki. Dore rero umubare w'imyaka Aburahamu yarambye ku isi ni 175. Hanyuma Aburahamu arapfa. Yari ageze mu zabukuru, asaza neza, asanga abakurambere be. Abahungu be Izaki na Isimayeli bamushyingura muri bwa buvumo bw'i Makipela buri mu murima wa Efuroni mwene Sohari w'Umuheti. Uwo murima ukaba ahareba Imambure. Niwo murima Aburahamu yari yaraguze muri bene Heti. Niho bahambye Aburahamu n'umugore we Sara. Aburahamu amaze gupfa, Imana iha umugisha Izaki umuhungu we. Izaki yari atuye hafi y'iriba rya Lahayi. Dore urubyaro rwa Isimayeli mwene Aburahamu uw'umunyamisirikazi Hagara umuja wa Sara yabyaranye na Aburahamu. Dore amazina ya bene Isimayeli ukurikije ibisekuruza byabo. Imfura ya Isimayeli ni Nebayoti, hagati aho Kedari, Adibayeli, Mibusamu, Mishuma, Duma, Masa, Hadadi, Tema, Yeturi, Nafishi na Kedima. Abo nibo bene Isimayeli, ngaya amazina yabo akurikije insisiro n'ingando zabo. Bari bafite abatware 12 kuko imiryango yabo yanganaga. Imyaka Isimayeli yaramye ni 137, hanyuma arapfa asanga abakurambere be. Abayisimayeli batura kuva i Havila kugeza i Shuru, ahateganye na Misiri na Ashuru, bityo babona aho batura hatari muri bene Aburahamu bandi. Dore ibisekuruza bya Izaki mwene Aburahamu. Aburahamu yabyaye Izaki. Izaki yari amaze imyaka 40 avutse igihe ashatse Rebeka umukobwa wa Betuweli, Umwaramu wari utuye mu kibaya cya Ramu, akaba na mushiki wa Labani Umwaramu. Izaki yambaza Uhoraho ko umugore we yari ingumba. Uhoraho aramwumva, Rebeka asama inda. Abana bataravuka babyiganira mu nda ye. Aravuga ati, kuki ari jye ibi bibayeho? Nuko ajya guhanuza Uhoraho. Uhoraho aramusubiza ati, inda yawe irimo amahanga 2, mu bura bwawe hazasohokamo amoko 2. Ubwoko bumwe buzarusha ubundi amaboko, umukuru akazaba umugaragu w'umuto. Igihe cye cyo kubyara kigeze, asanga kuko yari atwite 2. Gakura avuka ari ikigina, afite ubwoya umubiri wose nk'uruhu rw'igikoko, niko kumwita Ezawu, ari byo kuvuga cyoya. Hakurikiraho gatoya, aza afashe agatsinsino ka Ezawu, bamwita Yakobo. Bavutse ise Izaki afite imyaka 60. Abahungu barakura. Ezawu umuhigi wabuhiriwe akiruka imisozi. Yakobo yari umuntu utuje akigumira mu mahema. Izaki yakundaga Ezawu kuko umuhigo we wamuryoheraga, Rebeka we akikundira Yakobo. Umunsi umwe Ezawu ahiguka ananiwe cyane, nuko asanga Yakobo atetse ikinyiga. Ezawu abwira Yakobo ati, mpa ndye kuri icyo kinyiga cy'ikigina kuko ndembye. Nicyo cyatumye bamwita Edomu, ari byo kuvuga ikigina. Yakobo ati, keretse tukiguze ubutware bwawe uhabwa no kuba imfura ya data. Ezawu ati, ubundi se ko ngiye gupfa, ubutware bumariye iki? Yakobo aramubwira ati, ngaho birahire nonaha. Ezawu ahera karabirahira, agurana Yakobo ubutware bwe. Nuko Yakobo aha Ezawu umugati, amuha n'ikinyiga cy'inkori. Ezawu ararya aranywa, arahaguruka aragenda. Nguko uko Ezawu yasuzuguye ubutware bwe, yakeshaga kuba ari imfura ya se. Mu gihugu hatera inzara itari yayindi yateraga Aburahamu akiriho. Izaki ahungira i Gerari kwa Abimeleki, umwami w'Abafilisiti.
Uhoraho aramubonekera aramubwira ati ntumanuke ngo ujye mu Misiri, ahubwo uzature mu gihugu nzakubwira. Uzagume muri icyo gihugu, nzaba ndi kumwe nawe kandi nguhe umugisha. Kuko wowe n'urubyaro rwawe nzabaha ibihugu byose, kandi nkazakomeza indahiro narahiriye so Aburahamu. Nzagwiza urubyaro rwawe rungane n'inyenyeri zo mu kirere, kandi nzabaha ibi bihugu byose. Imiryango yose y'isi izabaherwamo umugisha. Nzabigirira Aburahamu kuko yanyumviye akita ku mabwiriza n'amategeko yanjye, ku matangazo n'amateka yanjye. Izaki niko gutura i Gerari. Abantu baho baza kumubaza ibyerekeye umugore we. Arabasubiza ati ni mushiki wanjye, atinya kuvuga ko ari umugore we, kuko yari afite ubwoba bwo kwicwa n'abantu baho bamuhora. Rebeka yari mwiza cyane mu maso. Amazeho igihe kirekire, Abimeleki umwami w'Abafilisiti arungurukira mu idirishya, abona Izaki akina n'umugore we baseka. Abimeleki ahamagaza Izaki aramubwira ati biragaragara ko ari umugore wawe, ni kuki rero wavuze uti ni mushiki wanjye? Izaki ati ni uko nibwiraga nti be kunyica bamumpora. Abimeleki ati ibyo watugize ni ibiki? Habuze gato ngo hagire umwe muri twe uryamana n'umugore wawe. Ubwo rero waraduteye gucumura. Abimeleki aca iteka mu bantu bose ati uzakora kuri uriya mugabo cyangwa se ku mugore we azapfa nta kabuza. Izaki abiba imbuto muri icyo gihugu, uwo mwaka yeza ibingana n'inshuro 100 z'ibyo yabibye. Uhoraho amuha umugisha, uwo mugabo aba igikomerezwa, agenda arushaho gukira, bigeza ku bukungu bwa karenga. Yari afite imikumbi n'amashyo n'abagaragu benshi. Abafilisiti bagirira Izaki ishyari, nuko baza gusiba amariba yose abagaragu ba se bari barafukuye Aburahamu akiriho, bayuzuzamo ibitaka. Abimeleki abwira Izaki ati genda tuvira aha, kuko usigaye uturusha amaboko cyane. Izaki arahava ashinga amahema ye mu kibaya cy'i Gerari aturayo. Asibuza amariba bari barafukuye se Aburahamu akiriho, kuko Abafilisiti bari barayasibye Aburahamu amaze gupfa. Ayita amazina se yayise. Abagaragu ba Izaki bafukura muri icyo kibaya, bahasanga iriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'i Gerari batonganira ayo mazi n'abashumba ba Izaki, bavuga bati ni ayacu. Iryo riba Izaki aryita Eseki, ari byo kuvuga ngo impaka. Bongera gufukura irindi riba, naryo bararitonganira, aryita Sitina, ari byo kuvuga ngo inzangano. Avayo afukuza irindi riba, ryo ntibaritonganira, aryita Rehovoti, bigasobanura ahagutse. Kuko yavugaga ati noneho Uhoraho dushyize ahagutse, kandi twasaruye imbuto zo muri iki gihugu. Avayo arazamuka ajya i Berisheba. Uhoraho amubonekera iryo joro, aramubwira ati ndi Imana ya Aburahamu, witinya, kuko ndi kumwe nawe. Nzaguha umugisha ngwize urubyaro rwawe, ngiriye umugaragu wanjye Aburahamu. Izaki yubakayo urutambiro, ahambariza izina ry'Uhoraho, ahashinga ihema rye, abagaragu be nabo bahafukura iriba. Abimeleki aza kumusanga aturuka i Gerari, azanye na Ahuzati umujyanama we, na Pikori umutware w'ingabo ze. Izaki arababaza ati ni iki kibazanye hano, kandi munyanga mukaba mwaranyirukanye? Baramusubiza bati twabonye neza ko Uhoraho muri kumwe, turibwira tuti reka tugirane amasezerano ashingiye ku ndahiro. Ngaho rahira kutazatugirira nabi nk'uko natwe tutayikugiriye, ahubwo twagufashe neza tugusezerera amahoro, none Uhoraho akaba yaraguhaye umugisha. Nuko Izaki abakorera umunsi mukuru, bararya baranywa. Mu gitondo cya kare barabyuka bagirana amasezerano, hanyuma Izaki arabasezerera bava iwe amahoro. Uwo munsi nyine abagaragu ba Izaki baza kumumenyesha iby'iriba bari bafukuye, bati twabonye amazi. Iriba niko kuryita Sheba, n'umugi ririmo Berisheba,
ari byo kuvuga iriba ry'indahiro, wararyitiriwe kugeza na n'ubu. Ezawu amaze imyaka 40 arongora Yudita umukobwa wa Beri w'umuheti, arongora na Basemata mwene Roni w'umuheti nawe. Abo bagore babuze amahoro Izaki na Rebeka. Izaki ageze mu zabukuru, amaso yarahuma ntiyabakibona. Nuko niko guhamagaza Ezawu umuhungu we w'imfura, aramubwira ati, mwana wanjye. Undi ati, ndi hano. Izaki ati, dore ndashaje, sinzi umunsi nzapfiraho. None fata intwaro zawe, umutara n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba unyicire inyamaswa y'umuhigo. Hanyuma uyintegurire uko mbikunda, unzanire ndye maze nguhe umugisha ntarapfa. Rebeka yarateze amatwi Izaki aganira na Ezawu umuhungu we. Nuko Ezawu ajya mu ishyamba kwicayo inyamaswa y'umuhigo ngo awuzanire se. Rebeka abwira umuhungu we Yakobo ati, numvise so aganira na Ezawu umuvandimwe wawe, amubwira ati, nzanira inyama y'umuhigo untegurire ndye mbone kuguha umugisha imbere y'Uhoraho ntarapfa. None rero mwana wanjye, tega amatwi maze ugenze uko ngutegeka. Genda ujya mu matungo unzanire abana b'ihene 2, kugira ngo ntegurire so ibyo kurya uko abikunda. Uraza kubishyira so afungure maze aguhe umugisha atarapfa. Yakobo asubiza nyina Rebeka ati, Ezawu mwene data afite ibyoya ku mubiri wose, naho njye ntabyo mfite. None data yankorakora agasanga amubeshya, naba nikururiye umuvumo aho guhabwa umugisha. Nyina aramubwira ati, nakuvuma bimpama ari njye mwana wanjye. Nyumva gusa maze ugenda unzanire icyo nkubwiye. Nuko Yakobo aragenda azanira ibyo yari yamutumye. Nyina abiteguramo ibyo kurya uko Izaki yabikundaga. Hanyuma Rebeka yenda umwambaro mwiza cyane w'umuhungu we mukuru Ezawu yari abitse mu nzu, awambika umuhungu we muto Yakobo. Naho impu z'aba bana b'ihene azimwambika ku maboko no mu ijosi aho atari ubwoya. Nuko ahereza Yakobo umuhungu we ibiryo n'umugati yari yateguye. Yakobo yinjira kwa se aramubwira ati, dawe. Undi ati, ye, urinde se mwana wanjye? Yakobo asubiza se ati, ndi Ezawu umwana wawe w'imfura. Nakoze uko wambwiye. Eguka wicare urye inyama y'umuhigo wanjye maze umpe umugisha wawe. Izaki aramubwira ati, mbega ngo uraronka vuba mwana wanjye? Undi ati, nuko Uhoraho Imana yampaye kuronka. Izaki abwira Yakobo ati, igira hino ngukoreho mwana wanjye, numve niba uri Ezawu umwana wanjye cyangwa se niba utari we. Yakobo yegera se Izaki, nuko se aramukorakora aravuga ati, ijwi ni irya Yakobo, ariko amaboko ni aya Ezawu. Ntiyamumenya kuko amaboko ye yari yuzuye ibyoya nk'amaboko ya mwene nyina Ezawu. Nuko Izaki amuha umugisha. Aramubaza ati, ese koko ni wowe umwana wanjye Ezawu? Undi ati, ni jye. Ati, ngaho mwana wanjye, mpereza ndye ku muhigo wawe maze nguhe umugisha wanjye. Aramuhereza ararya, hanyuma amuzanira na divayi aranywa. Nuko umubyeyi we Izaki aramubwira ati, igira hino umpobere mwana wanjye. Yakobo aramwegera aramuhobera. Izaki yumva impumuro y'imyambaro ye, amuha umugisha agira ati, impumuro y'umuhungu wanjye ni nk'impumuro y'umurima Uhoraho yahaye umugisha. Imana niguhe urume rumanuka ku ijuru, iguhe n'uburumbuke bw'ubutaka. Ingano na divayi bigwire bisendere. Imiryango izakugaragire n'amahanga azagupfukamire, ube umutware wa bene so na bene nyoko bagupfukamire. Hazava umwe uzakuvuma, hagire umugisha uzakuvuga neza. Izaki akirangiza guha Yakobo umugisha, na Yakobo agisohoka kwa se, Ezawu mukuru we aba aratungutse avuye guhiga. Nawe ategura ibyo kurya abizanira se, abwira se ati, umubyeyi niyeguke arye ku muhigo w'umwana we maze ampe umugisha. Se Izaki aramubaza ati, urinde? Arasubiza ati, ni jye imfura yawe Ezawu. Izaki ahinda umushyitsi aratengurwa,
aravuga ati ninde wahize akanzanira inyama y'umuhigo? Nariye kuri byose utaraza, namuhaye umugisha kandi niwe uzagira umugisha. Ezawu ngo yumva aya magambo ya se acura imiborogo yuzura intimba, hanyuma abwira se ati dawe nanjye mpumugisha. Se ati murumuna wawe yakoresheje uburiganya atwara umugisha wawe. Undi ati ese bamwitiye Yakobo kugira ngo azanyimure kabiri kose? Yantwaye ubutware none antwaye n'umugisha. Yungamo ati nta mugisha wansigiye. Izaki abwira Ezawu ati namugize umutware wawe, bene se bose n'abagize abagaragu be namuhaye umugisha wo kweza ingano no kugira divayi nyinshi. Nkugirire nte se mwana wanjye? Ezawu abwira se ati dawe ugira umugisha umwe gusa, nanjye nk'umugisha dawe. Nuko atera hejuru ararira. Izaki aramubwira ati uzature kure y'ubutaka burumbuka na kure y'urume rumanuka mu ijuru. Uzatungwa n'inkota yawe. Murumuna wawe uzamugaragira, ariko uzigobotora ujugunye umuzigo azaba yashyize ku ntugu zawe. Guhera ubwo Ezawu azira Yakobo amuhora umugisha se yari yamuhaye. Mu mutima yigira inama ati iminsi yo kwiraburira data iregereje, nyuma yaho nzica Yakobo murumuna wanjye. Baza kubwira Rebeka amagambo ya Ezawu umwana we w'imfura. Nuko atumiza Yakobo aramubwira ati dore Ezawu mukuru wawe agiye kwihorera kwica. None tega amatwi wumve icyo nkubwira. Haguruka uhungire kwa musaza wanjye Labani utuye Harani. Uzaba uhamye iwe iminsi mike kugeza igihe uburakari bwa mukuru wawe buzashirira. Maze uburakari bwe nibucurama akibagirwa ibyo wamugiriye, nzakoherereza intumwa ikugarura. Ni iki cyatuma mbapfusha mwembi umunsi umwe? Rebeka abwira Izaki ati ndarambiwe kubaho bimvuye ku nzoka kubera bariya bahetikazi Ezawu yarongoye. Yakobo nawe